abana bawe si bakuru ubu njyewe umwana wanjye ko nemeye kumujyana kwa tante w'umukecuru kugira ngo ndebe ko nahiga ubuzima wowe abawe uragiye urabikoreye urabazanye cyangwa ubuzi ko bitambabaje none kuko atagumye mu mazu ye yazaga aza hano gukora iki yari yifuje ngo reka ze ngo tubane ndamugana indaje none ninjye wari kujya kwirwa nsembera wari waba ari iki ibi byose ni ingaruka zawe mama Vane waranyahagije utumenye njye kubitsa umwana wowe urumva musora mu nzu ngo mugiye gusana ndemera ndahava urumva aho mwatse amafaranga yanjye murayanyima naho munzanye urangura hankurikira n'abana bawe izi ni ingaruka zawe cyose niwe uri kubitera njye ndacyava ngo njye gupagasa ngende nsange mwikoreye n'utuntu twanjye nari mfite bigera ubwo nzana hano urahankurikira hama wumve rero hama wumve icyo wakurikiye hama wumve icyo wakurikiye mbega ubuzima wari wabona iki ihangane niho kigomba kuba gasubire zamuka kirimo hano mu gitabo ngiki hano yo mu ijuru we nibi byanzongereje burya nibi ngibi nibyo koko habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe avura amarozi arimo nk'ibitegano ibihuhirano ibigaburano nyabingi ndetse n'ibindi ikindi kandi agakongora inyata ushaka kuvugana na muganga gakondo wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira ku magara yawe hakiri kare hatatagutenguha di mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ibisanzwe nongeye kubasuza nkomeza komeza kugira ibihe byize mwese mubana natwe umunsi ku wundi nizere ko meze neza ho muri arabari mu Rwanda n'abari hanze y'igihugu mwese ndabasuhuje ndashimira buri wese utanga inama n'ibitekerezo muri comment mu biganiro dukora umunsi ku wundi uyu munsi rero nkaba twasuye umuryango mugari famille ya Vicky ndetse na Mama Vanessa na Papa Vanessa ngira ngo murabizi ko batuye hano turi ariko namenye amakuru ko Mama Vanessa yarwaye ndavuga ni ngomba kuhagira kugira ngo tuganire nawe twumva ko yafashwe kubw'amahirwe masanze na Vicky bari kumwe ntekereza wenda ko amurwaje kuko urumva nk'umuntu babana akwiye kuba muri hafi nari mpagize rero nsanga ryamye mu twatsi murabona ko yarwaye ashaka kuba amazi kinini arwaye ariko reka mbanze mvugisha na Vicky nk'umuntu babana mu nzu ko biri kose azi uburyo yarwaye n'uburyo yafashwe byose abitubwira Vicky umeze ute meze neza ndashima Imana kuva ryari se murwaye Mama Vanessa amaze icyumweru ameze gutya nyine arwaye umurwaje utese yarwaye ate yafashwe bireba nese ko atamvugishaga natangiye mbona njye nasohoka avuga ngo arakonje akaza ngo aje kota akazuba urabizi turi mu gihe cy'imvura nkagira ngo nyine ubwo ni ibisanzwe wenda ni malaria ariko yabanjemo n'akagripe tu Mama Vane umeze ute ndashima Imana wararembye kuva ryari se urwaye wafashwe gute amaze icyumweru nararembye uri kumuhudukise ko nta n'amazi yo kunywa mbona wamuzaniye ntararwara ukamwicira iruhande gusa ke rwose nakubeshye ni inkuru ndende pe nese n'umugabo we ko atakigera hano yabonye kuva wa munsi nyine abona dufite intambara urumva njyewe nsabwa kugira ngo ngaruka urabizi ko nta handi hantu nari kujya aho nari kujya ntago naho nabonaga ari ibibazo kandi urabizi ko nta mafaranga nari mfite Mama Vanessa nawe atuzaze tubane umugabo rero abonye ari intambara kuko buri mugoroba twaryamaga ari induru gusa abana binjira bantuka nanjye kwihangana binanira mbatuka Mama Vanessa ati ceceka ku bana banjye ni nanjye ceceka mwansanze ahangaha kandi mwanze kumpa amafaranga yanjye nuko intambara ikarota umugabo nk'ubu ngubu nukuvuga ngo simbizi niba nabizi
cyumweru kirashize. none se watangiye wumva ubabara gute kurwara byaje bite wumvaga umubiri umeze gute? Natangiye numva ari giripe yaranyishe, ubwo ndatangira ndaremba, numva mbuze amahoro, kugeza na n'ubu ndumva meze nabi. Ubabara gute se? Natangiye numva umutwe njye, ubwo rero nsigaye numva mu mubiri imbaraga zaracitse, nkumva sinzi uko meze. Hari icyo abasha kurya se byibura? Aka abirya se yabikuye, nta kintu abasha kurya, nubwo nyine nta biba bihari ariko nta n'ikintu abasha kurya. Bigitangira yararyaga ariko ubu ngubu nta kintu abasha kurya. None se Vicky, umuntu niba arwaye ari uko muri kumwe kandi mubana, wowe utekereza ko kurwara ko byaba byaraturutse he? Mbabarira ibintu bya Vanessa ntibindeba, mwibarize nawe nguwo. Uri umuntu mukuru nanjye ndi umuntu mukuru, nawe ni umuntu mukuru aracyabasha kuvuga. Mwibarize nawe uramureba rwose, kuko stress narazirambiwe. Basi jya kumuzanira se amazi byibura uko mwagira ikintu ashyira mu nda. Nawe yangu wamwibarije singu, ariko urabimbariza wamwibarije. None se uri hano uramurwaje umuntu mubana mu nzu wawe ikintu arwaye nuko wabara ntumenye icyo ashaka, basi ngo kibira byibura unakizi umwicero ruhande yego, ariko se wowe uri kumufasha iki? Uri kumukandira hababara, uri kumuha utuzi two kunywa, uri kumusha aho babara se birandeba ko yarambwiye ngo ntibindeba, ubwo no nanjye narabiretse. None iyo amazi akubwiye ngo winyoga, none se nabigenza neke? None mubana gutya nyine uko nyine akava hano ajya mu nzu nawe wicaye gutyo murebana. None umugabo wanyu se bimeze bite? Jewe nakubeshye, umugabo kuva uriya munsi yaje nk'iminsi 2 gusa, ubwo nawe aho hari ibyo n'ibindi. Arabizi ariko ko umudamu warwaye. Simbizi, ndamuhamagara ntafate telefone nawe. Nese ntago mubana nawe hano mu nzu? Nikira umugabo murabana, umugore wari hano nawe uri hano. None se umugabo yaba twavuga ko yabataye akagenda, ntataha hano muri iyi nzu cyane, ntago ushaka kuduha amakuru. Kegereka nkubwiza ukuri, ibintu byo kumbaza kuri mama Vanessa simbikeneye n'iby'umugabo we. Mfite stress nyinshi bansohoye mu nzu, mama Kaiza arangije aza kunerana hano naye nibereye, urumva? Niwe watumye ibyo byose biba. None se bungubu yakabaye arembye kugeza ahangaha yataza gutera induru ashogoshana n'abana ngo abazanye hano. Mumaze niba uwo mugabo aheruka hano nawe. Wimbaza ibintu bya mama Vanessa, yataye amazuye ngo aje ngo kunkurikira. None yatumye n'uwo mugabo yirukagaho agenda. Wamwibarije uwo mugabo waheruka ahangaha. Ibi bibazo byose niwe wabiteye. Aha kintu cyo nshaka ko mama Vanessa yarwaye, niba naribashije se mama Vanessa arwaye gute ko kuva twamenya naribwo bwa mbere. Wenda kurwara bibaho yego, ariko nkurikije amagambo wakoresha kuvuga ngo ndaje ngikizaba ntuzakimbaze, ntunyumve nabi, ariko nahise mvuga nti se ari amagambo Vicky yavugaga ngikizamaho ntazakikubaze, ngo niba yemeye ko mubana ntaho bihuriye n'uburwayi bwiwe ku magambo wagenda kuvuga unyuzamo. None se yimvagamo indwara, niyo mpamvu yahise aza aho uruduka zanga kunsangaho ndi kugira ngo nzamurwaze. Oya ngira ngo uribuka ubushize tuganira waravugaga ngo mama Vanessa ngikizamubaho ngo biramuribara ngo nazagira ikintu akubaza. None kandi koko kimubayeho ararwaye, kuba arwaye nta ruhare ubifitemo, nicyo nshase. Nge nta ruhare mbifitemo, nabonye arwara gripe, urumva? Hashize iminsi nabanje guhamagara cyakora umugabo we mu minsi ya mbere. Ni umugabo wanyu rega? Umugabo wacu niwe mugore, ngeze ndi umugore we. Yavuze ko ndi umuhirimbiri, uko wansize mu mutwe siko nsanze. Ntiyataye ibipangu by'akankurikira hano naye nibereye, none akaba atumye n'inzara nanjye hanyicira. Naze nyine twicane, twicane abure n'imiti nawe yumva, kuko ibi byose ni amakosa ye. Muraganira muganira ikibazo ko warembye ko warwaye. Abantu ntabwo wabimenya pe, ntabwo wabishobora. Ibyawe ni wabishobora, bumeruka kuva aha, sinanze kuhava kugira ngo nasanga mwikoreye n'utuntu twanjye. Izi ni ingaruka zo kwirirwa unyirukankaho, reka ubura intama n'ibyuma nicyo cyagushobora.
utaye ibipangu byawe ngo viki nkuye aho niberaga unyirukaho ngo nagutwariye umugabo unsanze aho yankodeshereje mugize kunyuma amafaranga yanjye none nawe watumye agenda ni ingaruka ibi ngibi niwe wabiteye ntugume kumbaza ibyo kumurwaza biramureba nahamagara umugabo waza murwaze ngiye nta mwanya mfite umuntu ari nkunga wenda nkazajya kwa muganga ejo none se nashaka kubaza umugabo nyine papa Vanessa urarwaye yego ariko ko nge mubana hano azi ko urwaye se ari kugufasha iki nyine papa Vanessa arabizi ariko ntabwo ashaka kunyiteza ko abizi akaba atari kuza ntabwo ashaka kunyiteza nta makosa yawe nyine nibaza n'inzara akabonana n'umugore we akabonana n'umugore w'abana bawe bari he abana bawe ntabwo ari bakuru abana bawe si bakuru ubu njyewe umwana wanjye ko nemeye kumujyana kwa tante w'umukecuru kugira ngo ndebe ko nahiga ubuzima wowe abawe uragiye urabikoreye urabazanye cyangwa ubuzi ko bitambabaje nta soni niba waranirwaje reka nkubwire niba waranirwaje kugira ngo ukunde unyahagize wowe abana bawe naba nawe urwaye bakuri iruhande ubu se ngewe wanjye ko ari mutoya nkaba namushyiriye umuntu w'umukecuru tante wanjye utagira epfo na ruguru ngo nze ndebe ko nahiga ubuzima ariko niba waranirwaje ibyo birakureye ntabwo bindeba none kuki atagumye mu mazu ye yazaga aza hano gukora iki yari yifuje ngo reka ze ngo tubane ndamugana indaje none ninjye wari kujya kwirwa nsembera banyimye amafaranga yanjye ngo nigendere naho baje kunkodeshereza mu mafaranga yanjye arankurikira ibi rero ibi ngibi ni ingaruka zo kwirwa atanyurwa umugore uvuga gutya wataga iwawe ujya hese wataga iwawe ujya nicyo nkubaza ngiye kuhagwa wari wabona iki se wari waba ari iki ibi byose ni ingaruka zawe mama Vane waranyahagije utuma njya kubitsa umwana wowe urumva musohora mu nzu ngo mugiye gusana ndemera ndahava urumva aho mwatse amafaranga yanjye murayanyima naho munzanye urangura hankurikira n'abana bawe izi ni ingaruka zawe cyose niwe uri kubitera njye ndacyava ngo njye gupagasa ngende nsange mwikoreye n'utuntu twanjye nari mfite ibyo yakoze birahagije yashimye ko tugumana aha sibyo ubushize yarambwiye ngo reba ngo uri muhirimbiri ngo umugabo nakujyane muri saro nyine se uwo mugabo niba mufite ko atayinjyanye se ntabwo mwansize ariko munsanze ntabwo ndajyayo nahamagara umugabo wazamujyana njye nta mwanya nifitiye muri iyi minsi nahame yumva izi ni ingaruka ze ni ingaruka ze yataye amazu ye none ahubwo ninjye yaje kurushya ngo niba yariyumvisemo ko arwaye ngo araje ngo vikamurwaze nta mwanya ngo ufitiye ibyanjye nanjye ntabwo binyoroheye ubwo urumva hari icyerekezo mfite ubu se wungutse iki kwa mezi noneho uwo mugabo wawe wavugaga yishyuye ko nduzi nayo yarangira cyangwa wategereje kugira ngo aya mezi arangire ubundi dusembe cyakora ntacyo navuga naba nawe ufite ayo mazu yawe uzahita uyajyamo nunaremba uzagenda uyaremberemo ntabwo uri nkanjye ubonye ari indi mwicanyi uri hano ko numva ibintu bikomeye koko ibintu bikomeye byari byagukomera na se izi ni ingaruka zo kutanyurwa kwawe ushaka kwikubira ufite ibipangu Nyamirambo ufite ibipangu Kicukiro ufite ibipangu ngo ukurikiye umugabo iyo amujyana se akansiga urumva ibyo bintu koko mbabarira ibyo n'ibindeba banesheje umutwe ubu mwana wanjye nzi uko ameze nzi niba aheruka kunywa agakoma ntabwo ari muto n'umuzi sinamuhaye umukecuru n'umuzi umukecuru masenge wacu ngira ngo nze ndebe ko napagasa uyu ntabwo yatumye nta hantu nkijya ngende nsange banagiye ibintu hanze ngo bafunze igipangu sinyigenda narware nawe ategereza umugabo wazaza amurwaze nta muntu n'umwe ubizi ntakitaba na telefone umugore we buriya arabizi umugore nyine arabizi
Uriya mugore warabizi nibareke njye nipfire. wepfire wazanye n'abana bawe nyine ntibabwire bakurwaza. Baragira ngo mbanze mpfe babone kujya mu byabo wa mukobwa we. Ndeka. Rero kujya mu byabo wa mukobwa wavuze ko ukiriho ntazajya mu mazu yawe nta naho nayakura njye nyajyamo se ndindeho kujya muri ibyo bipangu byawe. Mbonye urumpura mu nzira nkaba ngiye gupfa nyine. Ukaba ugiye gupfa. Ukabijyamo neza ukarambya sha. ntabwo banganye ku buryo umuntu yavuga ngo ubu hari amayinite akiba no muri telefone ke telefone umugabo niyo yayibona njye yanyandikiye SMS ngiye ngumva ngo ibi byose ngo ngo nitwe twabyiteye ngo banza ninjye wamurangiye ahantu ngo nimukiye ngo nagabyumva namurangiraga se ningewe ninjye mama Vane ibintu byose birabaye niho buteye none ahisemo kubareka mwembi noneho n'umugore we zineza umugore we niwe wabiteye byose nahame yumve genda ajya kuvuza umuntu none se ke reka nkwibarize none reka nanjye agasanga umugabo we hano se yagumiwe akamutegerereza yaranze kunsiga nabatse amafaranga yanjye barayanyima kare kose ibihumbi 60 by'amezi 2 baranshuka ngo reka ngo basane urumva uzahojureye ko batubatse urumva ndikoreye cyakora koko da umugabo yari yanzanye nibwo yanyishyuriye ahangaha sinzi aho yahishyuye pe urumva nje 60 niyo bari bandimo nabasabaga yanjye 60 ngo nigendere barayanyima. Umugabo we rero ibyabo ntabwo bapfa kubimenya ibyabo ni amakindikirane nyine baguhishira he ukuntu umuntu yasohoka mu nzu ayo mafaranga batayamuhaye kandi ngiye mperuka umugabo yarambwiraga ngo agiye kuyamusubiza nayafite mu ntoki agiye kuyamusubiriza he ahubwo ngiye kumva numva ngo bakodesheje ayo mazu nibwo nahise ngaho nyine nawe ryama aho ngaho mutegereze turamutegerezanyije twembi washatse ko dutunga twese dutegereze nanjye nk'uko ntegereje uza kurwaza ntacyo nzaba naye ntabwo nkwifurije gupfa ariko ibyo wifuje nibikugereho izi ni ingaruka zo kumva kutanyurwa ngukurikiye ngo umugabo ni ingaruka ngwino tuzisangire naba nawe unavuye hano wajya mu ibyo bipangu byawe mwanjye se najya he ko wumva ndi maraya wowe unavuye hano naka kanya mbirashije kugukura hano wawe tujya mu bipangu byawe wazimwe ate se nta telefone agira nazi kwihere ke mbabare sinshaka kumva iby'uwo mugore n'umugabo we ngiye ku mugore we rwose za ku mugore we afite telefone naziguhe naguhe nimero z'umugabo we nta mugabo naramubwiye ngo najyane n'umugabo we bama amahoro aranga nahame yumve rero mubwira ziguhe cyangwa bireke zimuhe wazimuhaye se ntiwavuze ko ari umugabo wawe ngiye ndi inshoreke ndi indaya wazimuhaye wowe ra abantu mubanye gutya umwe arembye undi ari muzima mujya mu nzu mukaryama mugasinzira abana be batinze n'abana ntibakiga cyakora babiri nibo basigaye bajyayo batinze kuva ku ishuri bandaza ijoro bamagaze hejuru bantuka barinda kuntuka ntabwo ari we wabashoreye ngo muze ngo mujye kureba ngo bajye kureba se nibajye baze bakurwaze nyine niwongeye no kunsubiza mu by'uwo mu mama bashaka bazanagukubita ujye unkura umunwa ngaho wumva ngo nibashaka bazanankubite wanzagiye se ariko ubwo bumva ukuntu nsakuriza ukuntu ngusakuriza se wazaga unkurikiye ujya kuba se wabuze inama n'ibyumara ko waje ngukurikiye umugabo naba nanjye nyine namenyereye kubaho uwo mugabo ntawe mfite none se mwohereza he ko tuburana ntituburara na sera ubu se muri ino telefone yanjye harimo amayinitera hari amayinite mfite nyabyanyabya nuko ufite iyo ugiye sha ndacyakubaha di ndacyakubaha mama Vane narakwinginze ubushize tujya gufatanira aho wari wansanze ngo yansohokanye ndakwigisha ndakubwira ninge niviriye ku rugendo uranga urumva urangije uguma kunshinja umugabo wawe urumva mbaka amafaranga yanjye murayanyima urumva bigera ubwo nzana hano urahankurikira hama wumve rero hama wumve ntacyo nzaba
n'akatazaza ahubwo uzakabona ntacyo n'akataraza uzakabona ntacyo uzaba nyine tegereza uwo mugabo wawe akurwaza keza uri kumbaza ibyo kukurwaza ntiyongeye ntayo mfite afite telefone ibyo n'umugabo wanjye sinzabura n'abandi ubundi se wayirebye muri telefone ye yayiguhaye mwihorere sha muhamagare mwihorere yibarize mubaze impamvu ariko reka nyiguhe ntawe umwibarize muhamagare rwose none se umuntu umugabo se yarinze kugenda atari induruye ubundi umugabo arinda aza abe mu bagore babiri n'abana ibi byose n'ingaruka zawe nawe uriya mugabo afite amakosa none se umuntu arabizi ko ibyo ari wowe ninjye baje gushyiraho umugogoro nyine warushye narakubwiye ngo warushye ntaruhuka cyangwa ndakubeshya ndagushyiraho umugogoro se hari ubwo umeka genda ibi byose ni amafuti yawe nyine nawe rwara sinyoye ko umubiri ari nkundi ariko ibi byose hama wumve kereka nze nzishaka oya nahame yumve yatumyeho umuboyi bafite mu rugo wasigaye mu mazi akaza akamurwaza nawe ko nduzi yashoreye abana n'umuboyi yamuhamagaye akaza mu buzima cyane ubundi ushinzwe iki mwezima cyane ubundi ushinzwe iki umuboyi se umuzanye utarakureba muhamagara kurwaze ntabwo nkubwiye ngo ndwaze muhamagara kurwaze zabyihorere murwarisha iki sizi nemewe abana niyo ziri ibibazo se gusa none se aragira ngo murwarishe iki ku mpamba yaje yikoreye aza hano kwazi nyine ko naje hano banyimuye ku mpamba waje wikoreye ku mafaranga bapangaye baguha ari hano ku by'umugabo wawe yasiza murwarishe iki ngo kuza nikoreye nari kuza nikorereye mama se ni nyuma sawa nyine ubwo utari wikorereye mama wawe ngaho ubwo nyine hamagara ukurwaza ntabyo kukurwaza nanjye rero mfite nanjye ubwanjye sinirwaje na politike muri gukina ntacyo muzabona nta n'icyo muzabona kandi nzakira umva intarutsi y'umwanda irawitarukiriza ibi nibyo washatse nyine reka wumve kereka nze nzi gushakira umuhamagara wenda ubwo ari we wari bukwitabe ndeko nzibona intarutsi y'umwanda irawitarukiriza ibi byose ni amakosa yawe mbisubiremo ubundi ibi nimero bye biri afite umujinya yuko ngo nabasanze mu mazu yabo bakodesha telefone yisi nazima afite umujinya kedo telefone yisi zima mu mazu ngo nabasanze mu mazu erega arazifite rero muri telefone yarazifite kubatesha umutwe nicyo rero ari kunziza hanyuma ngewe ubwo nabaye victime yawe nubwo urwaye mbaze mumbarize ngewe nabaye victime yawe ko watumye agenda nyine wagira ngo nanjye umpime sawa waraje nyine narakubwiye ni ngwino tubane nibyo wahisemo ngwino tubane umwana wanjye naremeye mushyira umukecuru ni ubuse ngenzi niba naba nawe bawe bashonje waranabazanye naba nawe nakubwiye ngo abawe bashonje waranabazanye se ngewe wanjye ndabizi niba n'icyo gikoma yakibonye wenda bawe muri no kubwirirwa na mukanaburarana yewe wanjye se nzi niba hari iki sha wamuhaye nimero wowe ko ari we mugore w'isezerano ko ngewe wumva ndi indaya ahubwo ndatomboye uve hano umujyanye atanangwaho uve hano umujyanye ujye kumuvuza atazanangwaho ngo ni viki kwa muganga bareba icyo urwaye ubivuze n'ibyanga ujye n'ahandi bivuze ariko si uryama mu rugo umutwe urakurya urababara uratoneka umubiri wose uranica wonyine se ko agerana nijoro akaravuza induru nk'intuze nijoro simvuga ndara ntaka nashize twese ntidusinzira nijoro aravuga none nakora iki none se njyara amafaranga uzi mfite
nawe ubuzima bwanjye urabuzi uzi ko namenyanye n'uno mugabo ngeze nkora iki inzira akigendera koko yafashe inzira akagenda akajya mbari njye ugenda rero mbari njye uva hano ari jye bahazanye nabatse amafaranga yanjye murayanyima hama wumve icyo wakurikiye mbega ubuzima wari wabona iki Chamenya ugiye kuzankora gukoraho siki ariko Imana uri waba ari Imana iki ifashe nkireve iki igufashe rwose pe Imana ifashe igufashe ariko ibanze kumvisha isomo ibi byose umuntu w'umugore muzima utaye amazu yawe ushoreye abana ngo mugiye kureba se ubundi se umugabo baramuragira cyakora mada umugabo bamwirukaho ra ibi byose ni ukuntesha umutwe wenda nanjye simvuge nanjye ko yadutanye ariko umugabo hari umuntu umwirukaho ntabwo namenye ibyanyu mama Vani ushaka kurya iki hari ikintu wumva ushaka kuba warya cyangwa wanywa ubu ndumva nta kintu nabasha bura kukivuga ubwo ufite uri bukibwire wari utomboye wakibwire keza nikubwira umbabarire ntukingurire byihorere ngese nakigura iki umugabo wawe hari amafaranga yasize hano ko iyi minsi kuva ninjiramo hano ke sindongera gusohoka kuko mwamaze kugenda aranyurira ngo n'utuntu twanjye nzasanga yaturoshye hanze nta mwana ndikuriza niba wasanga aba yanabohereje kujya kurya ngwino rero wowe turuhane kuko abana be bava hano mu gitondo bakongera bakagaruka ku mugoroba wenda baba bagiye kurya batahajya umukozi niyo hasigaye naze yaravuze ngo nze tubane nanjye naramubwiye ngo naze tubane narabyemeye abana baba bagiye mu gitondo ko bagaruka sha uwanjye nanjye naramuragije we mama Vani rwari ubukira rero urakoze je telefone yanjye yazimye sinazikwimye kandi arazifite impamvu rero atari kuzigwa niyo mpamvu ntazi none se kamumbarize cyangwa abantu badukurikiye nabo nibatubwire muri commentaire abantu badukurikiye nibatubwire mwabantu uyu mugore bukoko ari mwe mwambwira iki ndashaka uburyo nza kubigenza